Ariko sha, menye uno munsi urimo umwaku kabisa man, uzi ko nta muntu ndogosha kuva mu gitondo man. Uzi ko njyaho bwakera hari abantu babiri wana, kugeza izi saha nogosha abantu babiri, ibi ntibibaho. Ninde nawe? Wallahi man, nayo tukajya kwigira wana, nkabona amasaha atakuze man, kuva mu gitondo nta kintu umuntu arata mu nda wana. Reka ntabyo kugenda man, mutazangotesha man. Ubu ngubu ndava ngaha ari uko wa mukobwa wa meya amaze kuhaca man. Reka ntabwo nagenda ntaramusuhuza abasha. Ariko mafiyeri nawe waribonye ubwo urabona uriya mukobwa yakwemera n'ubukene bwawe koko? Wajya umenya urwego uriho. Ariko man, mwaretse tukareba ino nigga niba ibintu ivuga iri sérieux, turebe ko ari bubikore. Ariko gusa biramutse bitabaye, aramutse atagusuje, ntabwo wadukira wallahi. Nze mbereka ahantu ntandukanira namwe sha. Njye mafi ninjye bavuze, ninjye mwumvaga. Banze mwereka ukuntu umwana wa meya mwigarurira sha, mukanuye mwatunigamwe. Ahubwo sha, nguriya arahingutse sha, kandebe kudahena mu bakwe. Yesu we, awe dore bwa buhungu nanga, Mana yanjye! Bwa bwishyiraho iteka ukabusanga hariya ku muhanda, bwigize ukuntu. Muzarebe ukuntu babwambaye, kandi buriya buntu ni bwa saa kintu, ni ubuntu bw'ububwa gusa gusa. Umva koko, nta mafi yaruzi ukuntu kambara neza, ndakikundira, kambara nk'abasitari. Niyo ngiye kwiyogoshesha kangiramo imiyaga, kakanyogoshera ubuntu, si ukuntu nkemera byahatari. Ariko sha, ndabasetse pe! Ngero nayo meze nk'umuntu utari hano. Burya ni buriya buhungu mwavugaga, sinari nanabubonye jyewe. Ye baba we! Ariko sha, muzi no gukunda pe! Njyewe buriya muri bariya nta n'umwe nakunda, ariko buriya mwagiye muvuga koko mukareba n'urwego turimo. Murabona koko bari abahungu bari mu rwego rwacu? Sha, jyewe niba mubakunze, jyewe mugende mwikundire, njye sindi kumwe namwe, shwi. Sister, biteze mureke mbasuhuze abantu. Sha, mubyihorere, buretse ejo. Umva, ejo aramutse atanyemeye, ejo muzamwirebera ibitendo ngewe bizambaho mafiyeri. Ejo uriya mwana ngewe ngomba kumutsindira. Hey, uyu ni ugiye kutugongara. Ni ya mbyeyi y'umusaza y'umushoramari ufite pawundi wa. Kandi wa mukobwa we, ndabona we n'amafaranga rwarahise, ugeze no mu baviye, hakubayeho pe. Mukomere bana bato, muhumure.